Nitwa Uwiringiyimana Theogene abantu bakunda kunyita Theo bose babireba nkaba ndi umuririmbyi uririmba indirimbo zo kuramya Imana no kuyihimbaza babyeyi mufite abana kuva ku myaka 5 kuzamura murashishikarizwa kujya gukingiza abana banyu urukingo rwa COVID-19 namwe mufite imyaka 50 kuzamura murashishikarizwa gufata urukingo rwa doze ya kabiri ishimangira murakoze cyane Imana ibahe umugisha. Yeah.